busabe bwanjye ukanyemerera nkagukura aha hantu wanyemereye koko be arega ari ikintu utari kumva nanjye ubwanjye ntago nishimiye ubuzima mbayemo pe ntago mbwishimiye ariko ikintu ukwiye gutekereza neza mbe dushaka gukora ibi bintu duhubutse ukankura hano ukanjyana ahantu kure wumva ushaka kunjyana ngo tubeho mu mahoro ariko kubera ko twabikoze tutabitekerejeho tukazicuza imyaka yose dusigaje ku isi babe ntacyo kwicuza gihari. Mbere yuko nkugeza ku buzima Cyusa arimo nona banza wumva ayo magambo yavuze, numara kuyumva ndahita nkugeza ubuzima arimo nona hari gutegereje kumenya. Yavuze ko ntacyo kwicuza gihari. Ese koko ntacyo kwicuza gihari? Episode zikurikira Cyusa abayeho mu buhe buzima? Ni njyewe uje kuguha ukuri kose ngo haye ikaze kwiyicano yacu, ni cano y'ubwenge, ni cano ndetse nawe wakora subscribe ukajya umenyera amakuru ku gihe. Benshi barabimenye, benshi cyane bakunda uko tubagezaho inkuru za nyazo. Kora subscribe kugira ngo dukomeze tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Uramutse ukeneye no kuba wavuga ati ukeneye amakuru ya runaka Juza amakuru ya runaka tuyaguhe. Amakuru y'umuntu wese waba wifuza muri filimi Inzira Yumusaraba twayaguha, uko twebwe twigerera kuri teri babikina duhari. Ntago ari ukuvuga ngo twaraje ngo turapirate. Ibyo tubabwira bari ukuri kandi kuzuye. Rero we wakoze subscribe nongenda gushimiye, uri umuntu w'umugabo ukwiriye indabo zawe, ndetse nawe utarakora subscribe yikore kugira ngo tujye dukomeza tubane inkuru nk'izi ngizi ntizikagucike. Ubuzima Cyusa abayemo nibwo ngiye kubabwira nona, kandi benshi murabwiteze. Arababaye cyane kandi arakomerewe we nayiribagize. Nizere yuko wowe wabanje kumva ari amagambo yabanjeho yarari gusezeranya iribagize ko ntabyo kwicuza. Ese ibintu byose urumva nawe nkaho ashakaga kuhamukura arahamukuye, aravuze ati ntabyo kwicuza. Ese koko ntabyo kwicuza ubu kano kanya afite? Cyangwa muri episode zikurikira abifite byinshi byo kwicuza, ndetse nawe warabibonye ko yatangiye kwicuza, ashaka kuba yasubira iwabo nk'umuntu w'umugabo, mu gihe ari we wafashe icyemezo cyo kuvuga ati ribagiza nzakujyana. Reka nze rero mbisesengure neza mbaho ukuri ndetse mujye muyibona. Nabanje kuyibabwira we kuko njye mba nibereye kuri teri. Nongera ngushimira cyane wowe ufashe kano kanya tukaba turi kumwe. Wowe uri bwumve no video kugeza irangiye, uri bumenye byinshi kuri Cyusa wacu ndetse twese nayiribagize ubuzima barimo kano kanya. Mwifuriza umwaka mushya muhire. None turi kuwa mbere, nizere ko mwagiye mu kazi abagafite kandi kari bugende neza. Abatagafite mwihangane namwe muzakabona. Imana niyo nkuru kandi nyine murabizi neza uw'Imana yahaye nta wamwima, uw'Imana yimye nta wamuha. Niko bigenda mwisi. Nimba utameze neza uhumure, ejo uzaba umeze neza. Ntago ariko igihe cyose umuntu ahora hasi, ejo uzaba uri hejuru kuko urebye Imana niyo nkuru. Rero bantu banjye nongera mbifuriza umwaka mushya muhire. Urukundo mbakunda niyemeje yuko ngiye kujya nza mbere nkabanza nkabaha ku nzira y'umusaraba, icyo bita gusogongera cyangwa kubonjesha. Benshi barabizi ko njyewe niyemeje yuko ngiye kujya mbasogongeza. Ese we murakoze? Aho Cyusa atamerewe neza ni ukubasogongera. Ubundi baravuga ngo habwirwa benshi hakumva beneyo. Kandi umwana w'imfubyi yumvira mu rusaku. Rero ibyo mvuga ntago ndi bubirambure byose kuko nawe ubutegereje kuyireba, ndetse na ba nyirayo baba bategereje ko muyibona mukabakunda. Rero ibyinshi ngenda mbicagaguramo bivugamo ibice ariko nicyo bita kubonjesha cyangwa gusogongera. Ese uba ushaka gusogongera ibintu byose? Ingenza mbarondogorera ikintu cyose yigo. Ngo mujye muri comment mumbwire ngo jya utubwira byose wane.
nanjye najya mbibabwira byose kuko ndabakunda. Kuko buriya muri abantu b'agaciro kandi muri abantu b'abagabo. Akenshi nabivuga ngo muri abantu b'abagabo mukanga kubyemera pe. Nibyo pe, muri abantu b'abagabo mukwiye kubahwa, mukwiriye indabo zanyu kuko muri abantu b'agaciro. Kubera yuko iyo mbafite byose. Kuba mbabona basi mwebwe muza, mba mbaruzi nk'ubu ngubu ndi kubareba bari kuyireba buri. Nongera mbashimira abafunguye ino link yanjye kubera yuko iyi channel ariyo y'ubwenge. Utwana twaraje nyine dutobanga ibintu, mudufata nk'abantu batari beza, mujya muri comment mukajya mutubwira ngo abana bavuga ngo Cyusa yitabye Imana. Ese bano bana bashaka kutubuza umugati simbizi. Ariko iki nicyo gihe aha niho uzajya usanga amakuru yizewe, bya bindi by'ibipirata naho ngo Cyusa ngwe urumva nabyo ni ikibazo. Ese we murakoze, eka nawe ubundi njyewe data nabatindiye disi mwihangane kanze mbaha amakuru ya Cyusa. Mbere yuko nyakomeza reka mbanze ngusogongeze ku bya Emile na kamarade na sebukwe wa Cyusa, Rugemana, Nyirantambara n'abandi bose ngende mbagusogongezaho. Ese amakuru ya Isimbi ntuyakeneye? Imba nayo uyakeneye jya muri comment umbwire ngo amakuru ya Isimbi yaduhe. Ese musaza wa Iribagiza we ntukeneye kumenya amakuru? Ese azaza muri episode ya kangahe? Najya jya muri comment umbwire ngo yuha amakuru ya musaza wa Iribagiza. Ubwo ejo nyine nicyo kiganiro cyangwa nimugoroba ndahita ntereka umuntu uri bujye muri comment akavuga ikiganiro ashaka. Ewana nimugoroba ndahita kibahereza cyane kuko muri abantu b'agaciro, sibyo? Atareka twikomereza rega ndarondogora kandi nimwebwe muba mwabiteye kubera ukuntu urukundo mbakunda, mba numva mutagenda nanjye ntagenda komana. Ese we murakoze akomana. Mudatuma mwanuka. Ese we murakoze, mumvugire ngo ese we murakoze akomana. Inshuti zanjye nkunda mbahoza ku mutima, ye ndabakunda cyane. So rero mujye mwihangana kubera kuntu mbakunda, mba numva nyine ntabarekura, mba numva nakora n'ikiganiro cy'isa tugakomeza tukiganirira ingingo yatuzanye ahubwo mba nanayibagiwe ikintu naje kubabwira, cyangwa njye nkora umunota umwe ndite ndasa ku ntego nigendere. Sibyo bizima buriya njye muri comment mubimbwire. Reka twikomereza ubuzima Cyusa abayemo. Cyusa aka kanya ntameze neza, aka kanya bari kumushakira imiti y'ibyatsi mu ishyamba. Iribagiza ari kumushakira imiti y'ibyatsi. Ese imiti y'ibyatsi iramufasha iki? Nawe tekereza neza, ahubwo ibi bintu biragoranye kuko imiti y'ibyatsi ishobora kuba itavura malariya ndetse nta n'umuntu uba wamusuzumye. Urumva neza yuko ibintu bya Cyusa biri mu mayira abiri, icyo twita mu buzima bugoranye. Ariko ubuzima nyine aba akwiye kubucamo nk'umuntu w'umugabo wavuze ati ntacyo kwicuza afite, n'ubundi nashikame nyine ntacyo kwicuza, akomeze arambe kandi ibiri bumubeho abyihanganire. Niko kuri nanjye ayo niyo makuru mba mfite. Ukeneye andi makuru watubwira umuntu ushaka tukamukugezaho, uko mwebwe muri abantu b'agaciro ndetse tuza tubaganiriza buri kimwe. Abenshi nyine baba bazi neza ko tubabeshya, twebwe twigerera kuri teri uko ibyo tuvuga. Abenshi barabishimye cyane kandi baradushimira. Nimba nawe ushaka kudushimira ukajya mu mubare w'abandi, kora subscribe cyangwa unadushayaringe video igere ku bantu benshi. Aho hasi handitse share hakore uyishyire kuri za WhatsApp. Nibyo ushaka kutwandikira cyangwa kutuvugisha watwandikira kuri nimero yacu 0788975232. ndayisubira mu 0788
97 52 37 cyangwa ukaduhamagara kuri 079 44 063 5 5 079 44 063 55. Eka ndabakunda, eka ye have nose insetsa disiwe ejo bundi nawe nzabona utwite have mwana wa Kasiyani. Jesus, hey, wa ese we murakoze nimba urangije kino kiganiro uri umuntu w'agaciro ukwiye kubahwa. Ibintu byose ukora Imana iguhemo imigisha kandi urakoze cyane. Se we murakoze akomana. Bye bye.